DJ cyangwa se Romy Jons ingo ni umudije kabisa umaze iminsi ibiri niyo atari itatu mu mujyi wa Kigali ariko bica bigacika ariko natunguwe no kumusanga hari kuri station ari Biremera ari yo gute rero kagirehure awoje ariyo mbanda musuje ati araje bimeze bite ko kuri gahunda yawe narinzi wakagombye kuba uri indege wagiye nabamusanze muri ribu bimeze bite mu magambo make ati na kibazo ahubwo ni misunderstanding yabayo iyo misunderstanding yabayo ni iyihe ati ukumba na gutya mvuye ku kibuga cy'indege indege yansize urumva icyo ni kimwe azamusubiza none se kuba indege yagusize ujya kureka kuri ribu ujya kureka kuri ribu uri hano kumara iki kimwe musanze kuri ribu eh ntabwo ngewe nta ibyo birakureba ni ibintu bibaho ahubwo uri muri polisi gukora iki what are you doing uyu Romy Jons rero Aja ni kuze wa Diamond Platinum. Mubyara ni mubyara wa Diamond Platinum. Yes. Yagiye kuvunjisha amafaranga. Aza mu Rwanda yafashe notes nyinshi azivunjisha mu manyarwanda kugira ngo abone uko kurikora services na hano mu Rwanda. Ubwo yagombaga gutaha iyi retrovenu still nubwo ndasigaranye amanyarwanda menshi atarigeze ayamara ntacyo yakoresheje kuri hano hose yakorewe ibintu ku buntu ntacyo na kimwe nawe yishyuye urumva rero nta kundi yari kubigenza ntabwo ari gutahana amanyarwanda yagombaga kujya kuri forex bureau akavunjisha amanyarwanda yagiye rero kushaka abavunja ababwira ko afite amanyarwanda ashaka amashiringi yo muri Tanzania arangije abwira umuvunjayi ngo ariko amafaranga afite mu mufuka cyangwa muri kano gakapu ntabwo nyaze umubare akira abarumbwira amafaranga arimo unambwira amashiringi avamo uwo muvunjayi yaje kubara amafaranga ababwira ko asanzemo miliyoni imwe na magana atanu y'amafaranga y'u Rwanda byari byo kurikira story w'insimbutse ngiyemo ndakubara inkuru akantu ku kandi nahandi dukomeze hanyuma Romy Jons arambwira ati iyo miliyoni imwe na magana atanu y'amafaranga y'u Rwanda amashiringi angahe umubare w'amashiringi umuvunjayi yamubwiye ari mumuhe wenda wibagiwe nanze kuvuga kugira ntabyice sibyo ariko ntago baje kumvikana kuri rate byaje kurangira batumvikanye ku mafaranga yavuye mu mashiringi ku mafaranga yavuye mu mashiringi ntago bayumvikanyeho biba ngombwa ko uwo muvunjayi asubiza miliyoni na magana atanu bakajya gushaka ahandi bagira gute bavunjishirize mu gufata amafaranga bageze mu modokari umutima ngo urabarya nabo barongera bayasubiramo umuvunjayi yababwiye ko yabaze yaranga miliyoni imwe na magana atatu magana atanu mu modokari bayabaze basanzemo miliyoni magana atanu yatwaye ibasubira kure muvunjayi ati se bite ko wayabaze twaje tukubwira ko tutazi amafaranga ufite icyo ni icya mbere wumve neza story baje babwira umuvunjayi ko batazi amafaranga bafite agiye kuyabara akababwira ayasanzemo arayabara ababwira ko ni miliyoni imwe na magana atanu hanyuma bagiye mu byivunjisha bananirwa kumvikana kuri leti bari buvunjireho biba ngombwa ko basubizwa amafaranga yabo ngo bashaka ahandi bavunjisha mu gusubizwa amafaranga yabo batunguwe nuko bavuga nicyo kiri niyo statement bari bari gukora muri ribu batunguwe nuko bageze mu modokari babara bagasanga harimo miliyoni basubira kureba wa muvunjayi akababwira ati mwebwe ko twabaze miliyoni na magana atanu duhagararanye nkanayo baba mukagenda mukaba mugarutse mubwira ngo harabura aho senyisa ibyo bintu muri kumbwira muri abasazi iyo mibare urumva ihura hari aba rwo ni mucaba na mugani ibyo bintu rero kubitindamo ni nabyo byatsindije Romy Jons indege iramusiga rwo ni mucaba Romy Jons rero indege imaze kumusiga yahise agira umujinya avuga ati iyi senkisa ntabwo nayihana ubundi se we yabaze gute ko atarazi kuyabara ariko ubwo bwa mbere avuze ko ngo ntazo amafaranga afite oya bundi afite ikibazo cy'ikintu natekerejeho nanjye bundi umva hano nyine bazabihurira atwawe n'umushoferi w'umunyarwanda ni nawe wamujyanye kuvunjisha ese
bavuye kuvunjisha banze ko babavunjira ura mushoferi yagaburuye ya miliyoni 500 atsimba 500 senyisa yariye yabonye ka cyangwa mushoferi ari yahupa nange nahise mushiramo nahise mushiramo mu mutwe nahise mushiramo mu mutwe afite umutipe wo muri show busy wari uri kumutwara muri iyi minsi amujyana ahantu hose hanyuma rero mu kujya kuri libo Libra bizi nabwo itinzamo bahise bajya gufata umuvunjayi byihuse byihuse cyane bari bacyumvise cyatwaje kuvunjisha hano batubwira ko dufite imwe na 500 badusubije twebwe tubaze dusanga ni imwe babaze gute se bari ibyo wibimbaza nge ni story nurumva mu bibi bwo tubaze watubaza uratubaza uratubaza se byari byemewe icyo nakubwira cyo nuko ari inkuru yo kwiba ntago ari inkuru y'official nagiye gutara ntago nagiye kuri libo nkomanga ngo nje gutara amakuru I'm going to go to the house. Ndaza ubwo ngubwo ariko inkuru nkaba nafashe nimero y'uwo mushoferi byanze bikunze araza kuyima yose so ngaye mbukorera nyuma y'ibihe byiza Romy Jons agiriye mu tubari tw'i Kigali nta muntu n'umwe nigeze numva mushinja ngo ntagazi gutwika bagafata ngo komena ha amazi nyine uje buri kimwe cyose cy'umuhanzi ubwo ubyishimo ntago ari umutima n'umwe hanyuma rero uburetse uyu mushoferi bari bari kumwe na Romy Jons yari kumwe n'abandi bagabo babiri abandi bahungu babiri n'abanyarwandasore no baba Tanzania umwe ni wakurahira yitwa nabimubajije ndamubwira se bano batipe bo bimeze bite bimeze bite ahita ambwira umwe n'umufotografe akaba n'umuvideografe akaba ari nawe ukoresha ukora highlight nyine urumva akaba ari nawe ushinzwe social medias undi noneho ni umudrama uziko abadj basigaye bafite umuntu uvuze ingoma ku ruhande niyo Romy Jons arushye uwo mupeti niwe ugira gute niwe umufashe hari n'ukuntu Romy Jons ashyiramo indirimbo akayagara akajya mu bafana agata ibyuma iyo agiye rero uwo mupeti niwe usigara ngayo nguko rero bari bari hara kuri sitasiyo ya RWANDA hano inyuma ya sherando ntazi ari bubone nabyo byanze bikunze ariko urabona bari bari kwakirwa baba bahabwa serivisi neza byanze bikunze ikibazo cyabashoboye kuba bahawe Nuze gutungurwa wumvise ngo hari umuntu wafungishijwe na Romy Jons ikintu cyiza nkanjye mba nawe bivuye muri meze neza nk'ibyo simbana na vibyanjye nabikoze birarangira ariko uri muri pozisiyo yo gukurikirana iyo nkuru oya ndetse nayijyamo wayijyamo ukaduha amakuru kubera ko uri mu bantu bazanye Romy Jons ukamenya uko byaje kurangira niba tuvuze ngo ari kuri libu urumva nyine tumuteje abantu tugomba kumenya n'uko byarangiye ese amafaranga ye yabonetse ese byarangiye Romy Jons yiyibishije cyangwa kuko bamwibagura mbimenye kabisa ntabwo birangira gutyo ndababaza kuko byanze kuza agomba gutaha kuko afite akazi mu Bushinwa agomba gutaha.